Urenza Claude niyo mugabo abafana barayo bakamejeje hano baravuga bati turagishaka kubura hasi kubura hejuru. Fana ba Peri baratuje Claude. Fana ba Peri baratuje. Ariko ngo inama yarayibaye. Rayon Sport. Bayibonye uwo bita boss Muvunyi ariho yafashe ikaramu ari kuri taburo ariho yigisha abakinnyi. Ko baswaye igikombe. Ariko noneho ngo yababwiye. Hari abana b'abanyamakuru bamaze iminsi bamvuga nabi. Attention. Aktivine bintu by'isomeda bikunda. Bya Peri byo gutshotora muri metero 50. Cyane arashyushye umutwe sinzi. Kandi Kagege yari yagiye yagombaga kumukinisha yari yamaze gutambuka hirya. Dafe byanze arecaye. Urumva? Abantu bane yashyushye cyane Omedi. Iyi derby bano bagande no bwa mbere urumva bari kuyikina nyine ibintu bibara muri championnat urumva. Bahakaniye cyane na Kiwanu ko nawe urabona ko ari précipité. Bayibonye abanyamakuru b'abagande baje. Ibuganda yavuye abanyamakuru 13 urumva baje kureba nazo mbona kuri Twitter yitwa Pitchside. Yego Pitchside ndumva umunyamakuru yabakiriye yarabaganirije bano bene wabo bano bakinyi Kiwanuka na Denis Omedi arabaganiriza babaza uko babona derby ababaza ibintu byinshi cyane. Yego harya Ibugande derby iracyakomeye. Derby yari Vira na KCCA. Vira na KCCA. Na KCCA. Ni Vira na KCCA. Ariko amakipe nta gikomeye. Agwa gikaze. Muri derby ya Uganda ikaze nk'iya muri Tanzania twaza dusimbukirayo natwe. Baya tujyayo. Kureba match. Baya tujyayo. Twajyayo rwose. Derby za yo muri Uganda yarapfuye. Noze yo muri Kenya ya Mashemeji derby. Nawe yo yarazamije nta kintu. Pira wa Kenya urimo ubukene bwinshi. Nta kintu gihari. Urumva ubu derby isigaye ni ya Tanzania. Ni yacu. Ya Tanzania ariko noneho yajemo ibibazo bikomeye cyane. Derby ya Tanzania Simba yagiye gukora imyitozo ngo banga ko ikora imyitozo. Habamo rwaserera ngo amabounce ngo yitambika bisi. Bafata umwanzuro wo udakora imyitozo barasohoka. Barangije gusohoka bahita bandikira board shinga umupira muri Tanzania. Barabwira ngo ntabwo twakina derby twimwe ibyo amategeko atwemerera gukora umwitozo umwe mbere yuko match iba ku kibuga tuzakiniraho uwanja wa Mkapa. So kwera twimwe uburenganzira bwacu ntabwo derby tuzayikina. Yanga ihamagara abafana bayo babwira ati muze kuri uwanja wa Mkapa match iraba. Ikora na warm up. Yanga irangije irandika iravuga ngo nubwo Ligue yategetse ko tuzakina uyu mukino ikazaduha andi matariki ntaho nitwiteguye kuyitabira. Yebaze atari kuko nyine Ligue yahise ifata umwanzuro wo guhagarika match. Iravuga ngo ubwo match amategeko tubahirijweho biri irimurwa tuzayishyira ku yindi tariki. Wabitakana mugire Roger akabasimbuye Suleiman Dafe wavunitse. Dafe wabonaga ko anakina aziritse ashobora kuba rwose atarakira neza cyane afite ikibazo cya hamstring biragaragara. Irize ikibazo mwitako bengo mwere ko Suleiman Dafe umunyamari mukaseri w'umuhanga wa Rayon Sport avamo asimbuzwa Kanamugire Rogers. Iminota imaze kwa 11 ubwo navuga ngo tugeze ku minota 56 ubusa ku busa. Hanyuma umukino wa Mukura na Gorira ngo ihuye hari imvura iteye ubwoba ngo umukino ushobora gusubikwa. Ngo abasifuzi bari kubiganiraho ngo haguye imvura ebana ngo si amahindu gusa ashobora kuba harimo n'imisumari ahubwo. Imvura nyinshi cyane iteye ubwoba. Ubwo rero umukino wa Mukura na Gorira Mukura ari ifite igitego cya kimwe ku busa bwa Gorira ushobora gusubikwa reka tutegereze turamakuru ava ihuye. Attention tera umupira muremure Pichu n'umutwe ruboneka arayikontorora. Attention Medi gonga n'umutwe Pichu arawutwara Ndayishimiye Richard bariyo barazamuka bihuta mu kiranye murongo. Ndayishimiye Richard attention bara imbere zo mu muremure Krema umupira ngo kujya muri kona aremera utera kabisa userebetse arawurenza no kurengurwa na Rayon mu ruhande rw'uburyo arawurengura. Omborenga asubiza Haji reka turebe agiye kubacenga biranga Haji aracyafite Haji araguha asize umupira kwa Ndayishimiye Richard
aragucenga Ndayishimiye Richard iragwa Haji acenga abantu hano umupira kwa Mborenga Rayon Sport iri gukina neza kongana umutwe Clement ukuraho byari bikomemerezo arizo mu kiraro ruboneka kufra ikipe ya Peri kandi Richard afite ikarita y'umuhondo ndumva bayimuhaye cyagiye ko ariko sa ruguru no kwitonda arongera ko irindi kosa abakinnyi benshi na Mabra arayifite kandi nawe amaze gukora ikosa kuri nose ibonye ahubwo bagize Imana avamo abakinnyi benshi kandi baba bari expose bishobora isa ushobora no kubona nindi kuko ni abadefenseur n'abakinnyi bakina nk'abakaseri ubwo rero birabasaba kuminimiza amakosa akaruko yemeze Pira Clement ashyira kwa Claude niyo mugabo mu ruhande rw'ubumoso umupira muremure Mborenga arahagoboka umupira kwa Richard Ndayishimiye umushinga nahe aragacuma kwa Ndebera Amahire agasubiza Richard reka turebe Richard Ndayishimiye pase ku ruhande rw'iburyo neza cyane kwa Mborenga abona abareyo umupira kwa Iragwa Haji pira muremure cyane usubiza kwa Semane Mable afungura ikibuga Semane Mable arawuhande arawushyira ku ruhande rw'imoso gato cyane murongo wa kabiri kwa Bugingo Hakim BH 24 attention umupira kwa Paplay aragacoma neza cyane pira arutakaza umupira arufata Kiwanuka pira muremure cyane kwa Ruboneka ariko Richard arahagoboka shyira ku gituza murundo ahangaha kabisa ari umukeke gongaho muri kubita hasi barazamuka bihuta cyane Claude arongera arahagoboka asize umupira inyuma gato cyane kwa Clement agapira gashyira muri birahendutse umupira no kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sport kuri munota kangahe wa 59 Rayon Sport ubusa kabisa turi kumwe na Fiza Company PLC ikigo cy'imari iciriritse kimaze kubaho ubukombe mu gutanga serivisi zo guhita no kuguriza iki kigo kirakorera i Rubavu muri etage hejuru y'ibitaro bya La Croix du Sud Nyabugogo imbere y'isoko ryo kwa Mutangana ndetse na Kicukiro imbere y'isoko ryo rya Zinia.